abagiye mu ngabo bashobora kugeza igihe bajya no mu zabukuru bakarangiza iyo nshingano yabo batabonye cyangwa batagiye mu ntambara nicyo kigamijwe rero iyo iby'ahandi byabaye ko batubonamo ikibazo bagira icyabo bakagushozaho intambara icyo gihe nyine niho dukoresha umutima nama wacu niho dukoresha ubushake imyitozo twahawe ubumenyi hanyuma tukabikora uko bikwiye